sogokuruza ari data ni na so bose barawusanze ubasonzoranyiriza mu nzu y'amahoro impumeko y'ukundira kundira mbabambe umubano mu bantu umubano mu bantu amahanga ni ubumbye imiryango nicyo cyiza turusha ibindi biremwa byose abantu tugasangira urupfu no kurama subiza agatima impembero wibaze nawe bambe ku mubano mu bantu ku mubano mu bantu amahane tukabindi mu twese mu muryango uzira uburyarya utagira inabi abantu tugasangira urupfu no kurama subiza agatima impembero wibaze nawe bambe ku mubano mu bantu ku mubano mu bantu urukundo kandi wuje umurava ukagira amahoro umunywanyi wa hafi niwo byagutabarana no gufatanya niwo soko y'ubumwe bubonereye abantu bambe umubano mu bantu umubano mu bantu. Twongeye kubasuhuza mwese abadutega amatwi mu biganiro byacu bitandukanye ku biyaga bigari cyane cyane ku Rwanda. Kuri uyu munsi ku isabato cyangwa ku cyumweru ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 11 turaganira ku kibazo cy'itekinika. Ikibazo cy'itekinika tugiye kuganiraho rero ni ikibazo ubutegetsi bwatuye noneho burakivuga yuko koko abantu batekinika ntago ubundi bajyaga babivuga bamama cyangwa se abantu bari muri opposition akaba aribwo bagenda babikomozaho babidondozaho abantu b'i Kigali cyangwa se abashyigikiye Kigali bari mu mahanga bari no hirya hino bakabaseka bakabaha urwamenyo. Nasanze yuko icyo kintu cy'itekinika cyabaye nk'ikinyuze muri humye abantu batandukanye ibinyamakuru bitandukanye byaba ibyo muri leta i Kigali cyangwa se n'ibyo muri opposition. Mpitamo kongera kugaruka kuri icyo kiganiro cy'itekinika. Kuri icyo kiganiro cy'itekinika turaza kumva ukuntu Tito Rutaremara yabyivugiye none hakerekana yuko itekinika riri ari umusingi wa FPR Inkotanyi. Muri uko gushaka rero kusesengura itekinika icyo ari cyo ndifashisha umuntu wo mu mategeko ariko ukunda kwandika inyandiko zitandukanye. Uwo muntu rero namukubise imboni igihe yasesenguraga inyandiko yanditse mu gitabo Inzira y'Ubutwari, ni igitabo Institut Sendashonga yamuritse i Bruxelles ku itariki 2 z'ukwezi kwa 6 uyu mwaka. Uwo muntu rero ni Innocent Biruka cyangwa se Biruka, hanyuma araza kutubwira niba nanjye ntekinitse mu kuvugisha amazina ye cyangwa se mbivuze neza. Mu gukurikirana rero icyo kiganiro ndagira ngo
mbahe imirongo migari tugiye kugikurikiranamo, tumenye turumva iki muri iryo tekinika. Mu kintu cya mbere nshaka kugira ngo ni ugusesengura iyo mvugo ya Tito Rutaremara rwose washyize ku karubanda iby'ubutegetsi bukora, hanyuma noneho tukaza kureba itekinika n'iki, bisobanuye iki, ni ukuvuga la définition, le contenu du concept, hanyuma noneho tukaza no kureba historique, ni ukuvuga ni ijambo ryadutse ryari, riza gute, rikoreshwa gute, rikoreshwa n'abandi, ubu rigeze hehe, rifite ikihe gisobanuro. Mu gice cya kabiri noneho tukaza kureba ubuhamya simusiga bw'uko itekinika ryahawe intebe mu Rwanda. Ku gice cya gatatu noneho tukaza kureba niba Innocent Biruka cyangwa Biruka yatubwira ibyiciro by'itekinika uko rikorwa mu Rwanda. Hanyuma noneho tukaza kujya ku gice cya kane dufata umwanzuro, ese ko itekinika ryabaye akarande mu Rwanda, hari ingamba zishobora zafatwa n'abantu ku giti cyabo, zafatwa n'abanyamashyaka, zafatwa n'abanyarwanda ubwabo kugira ngo bahagarike iryo tekinika kuko rishegeshe sosiyete nyarwanda. Reka noneho mbahe rero umwanya Innocent Biruka cyangwa Biruka. Uraho Innocent Biruka? Ndakumva bwana Munyemana. Ni Semana Tarsisi wo mukuru kukuri, nagira ngo numve niba nawe urantekinitse uravuga ngo ndi Munyemana, ariko ndakumva bwana Semana Tarsisi. Nagira ngo rero numve, ese ndatekinitse muri kuguhamagara Biruka cyangwa Biruka? Njye nitwa Biruka, nk'uko wavuga uti Biruka batazi iyo bajya, Biruka nitwa Biruka, niko data yanjye. Aha, Biruka batazi iyo bajya. Hanyuma noneho rero abandi nyine burumva ko iyo bashatse no gutekinika nyine bavuga ati Biruka, bakanga gushyiraho ako kantu kumugereka. babivuga uko bashatse ko ryamujije se, babivuga uko bashatse, nta kibazo. Ni Biruka rero batazi iyo bajya. Noneho rero ese wowe uzi iyo ujya Biruka cyangwa ntago nawe uhazi? Isi nyimajije amaguru, ariko ubu ndumva maze kumenya iyo njya, ubwo umaje kumenya iyo ujya rero, hari ikibazo wigeze kugarukaho mu gusobanura ibyerekeranye n'itekinika. ni inyandiko ndende cyane, ntago tuza kuyigaruka, ariko uraducira ku mayange wa mugani w'abarundi, wayasohotse mu gitabo Inzira y'Ubutwari. Inzira y'Ubutwari akaba ari igitabo cyanditswe na Institut Sendashonga, ni ukuvuga ishyirahamwe riharanira ukwishyira ukwizana na demokarasi ryitiriwe Sendashonga. Wandikamo inyandiko rero uvuga usobanura iby'itekinika. Ese muri iyi minsi waba warumvise ubutegetsi bw'i Kigali wajyaga utunga agatoki ko bufite itekinika, uza kutubwira iryo ari ryo? Wumvise babyemera, noneho warabyumviye n'amatwi yawe? ubwo babyemeye ndaza no kubigeraho, nta nubwo ari na Tito Rutaremara wenyine wabyemeye. Ikibazo mfite nuko babyemera mu Kinyarwanda, ntabwo bajya babyemera bavuga Icyongereza cyangwa bavuga Igifaransa ku buryo n'amahanga yabyumva. Ni ikibazo tuza kugeraho, nabo ubundi ibimenyetso simusiga bw'ubwabo nabo babitwihera yuko itekinika aricyo gishyitsi cy'iriya ngoma. turaza kubigarukaho. Innocent Biruka batazi iyo bajya. Reka noneho twebwe tumenye iyo tujya, ni ugusesengura itekinika rya FPR Inkotanyi n'ubutegetsi bwa Paul Kagame, tukareba noneho icyo rihatse. Reka tubanze twumve umusaza Tito Rutaremara, ni ukuvuga ni abatamuzi neza, ni umuntu twavuga yuko ari we rwose usigaye mu bantu bose batangiye na FPR, niwe twavuga usigaye utaragerwaho n'inkota ya Paul Kagame cyangwa se n'ikijisho cya Paul Kagame. Sinzi niba zarangiza amahoro kuko ageze mu zabukuru. Reka noneho twumve uko yemeye yuko mu Rwanda muri FPR Inkotanyi iyoboye igihugu yuko haba itekinika. Ubikurikire neza Biruka, ndaza kukubaza niba uwo musaza Tito Rutaremara we yiruka ziyajya.
honorable Rutaremara Pepa. nakoze nyakubahwa perezida wa sena shima ingamba minisitiri w'intebe yatweretse, ariko nka bagenzi banjye hari ibintu icya mbere buriya kutagira za statisitike z'ukuri ni ikibazo. ubu ngira ngo hari nabitekereje ndeba aho ko bagenda babitanga hirya no hino, nibuka ukuntu nagiye mbeshya ahantu hose ko dufite 84% ahantu hose nagiye njya. ubu rero sinzi niba nzagaruka inyuma hagenda mbeshyuza za statisitike zituzuye rwose ni ikibazo. Prime Minister ngira ngo baziduhaye byaba byiza n'igihe dusobanura ibibazo hirya no hino twabibaza. mu Bushinwa heretse kumbaza nte rwose twe tumaze kugira amazi 84% mvuga ya statisitike, ariko urumva ubwo wenda niba harimo barakoresheje Google yaba wenda baransekaga bati mbega umuntu wese. ariko muri ibi bintu uko byagiye biboneka kera kose usanga harimo ruswa, imikorere mibi. ibyo bintu rero sinzi niba harimo ingamba zo kuba babirwanya imiyoboro, kuko ndibuka ko no electrogaz imbere cyangwa n'ibindi byagiye bikurikiraho bazanaga imiyoboro yahagera igaturika uwo munsi amazi yabaye menshi yanyuzemo, kugira ngo byagiye biboneka ku ntuza. ngira ngo net implementation, gufata neza amazi abonetse mu byaro ahenshi aho ugenda usanga koko ngo amazi baragiye bayageza ahantu ariko adakora ntayazi. hakabamo no gutekinika. ndibuka nari muri sekiteri ya Kiziguro mu karere ka Gatsibo, bari bahamagaye perezida wa repubulika gufungura amazi koko yafunguye aza yirukanka, ariko perezida yarenze kilometero imwe amazi yabuze. ndategereza arabura, nsubirayo inyuma y'icyumweru arabura, nsubirayo ikindi cyumweru arabura, ndekera aho ngaho. urumva rero harimo no gutekinika rwose, ibyo nabyo birahari. ahantu wenda si ahantu ku Muringa, hitwa ku Muringa n'akazina ariko kitwa, hari n'ishuri rya segonderi ry'umupadiri yubatse. iyo urenze ibiti bajyaga barwanira ngo by'ubutatu, aho niho byari biri. niko kandi byagenze, ugasanga rero baratekinika bigize ku ntuza. nibyo gukurikirana ukareba uko bikorwa, nibura abantu bakabibyoza. cyo kuri ubwo mwambaza muti se wabikozeho iki? nagiye kureba muri electrogaz, ntabwo nawe nagiye kureba icyo gihe, ndababwira ngo ubwo amazi ngo barambwiye ngo amazi yavaga Gasange ngo agezeho arahagarara. ntuzi ko mwahamagara iki perezida kuza kuyafungura niba mwari muzi ko ari buhagarare? niko bambwiye, ariko urumva ko harimo gutekinika. ngira ngo kugira uko twagabanya gutekinika n'izo za ruswa zigenda zigira gucunga nabi rwose bigenda bigaragara. ngira ngo wenda bwo mwatubwira uko na sena yabafasha n'ibindi. ibi rero ni nk'uko bagenzi banjye bagendaga bayabwiranya nyakubahwa Prime Minister, mwabonye ko index za human capital index yacu iri hasi, index za economy n'izindi ziri hejuru, ariko aha ngaha ziri hasi. kugira umwanda, abana kutiga, abantu kutagira imisarane, abantu kutagira amazi yo kunywa, kurwara izo nzoka n'ibindi. index capital ya human capital turi hasi cyane. Inosa biruka batazi iyo bajya. Tito Rutaremara wumvise yuko noneho ateye muryawe akemera yuko itekinika ari ikibazo muri ruriya Rwanda rwa Gasabo. Wamwiyumviye avuga uko itekinika riteye. Inosa biruka batazi iyo bajya. Uko wumvise kuri yaho si nko kuraga, cyangwa ni uko abona nta kintu akiramira muri sisitemu, akaba yemeye noneho ko itekinika rihari. Wabyumvise gute wowe? Urabihaye ikihe gisobanuro mbere yuko twinjira mu gusesengura disikuru ye?
urakoze bwana Semana. Ni Tito Rutaremara urimo bivuga, biriya bivuzwe n'undi atari Tito Rutaremara, ndakubwira ko yararapfuye kuko ni nkaho yemeye ku mugaragaro yuko sisiteme ibeshejweho no kubeshya no gutekinika. Arivugiye ati aho nanyuze hose ati nagiye mbeshya, nagiye ntanga imibare itariyo, nagiye ntanga amakuru atariyo. Reba niwe muntu nk'uko wabivugaga watangiranye na sisiteme, niwe gishyitsi cya sisiteme, yabaye mu mirimo itandukanye kandi hose arinda, ari urebera leta, ari uvugira leta, ari utanga n'icyerekezo cya leta, ariko yivugiye neza yuko hose yagendaga abeshya. Ni ukuvuga nuko ni umuntu ugeze mu zabukuru uvuga uti yewe narangije kurenga impinga, n'uwagira icyo ankoraho, usibye ko nta n'uwagira icyo ankoraho kuko ndi Tito Rutaremara, ariko n'uwagira icyo ankoraho nagenda nemye, ariko reka byibura mvuga ukuri niyunge n'Imana. Mu by'ukuri wabyita kuraga cyangwa wabyita uko ushaka, ariko ni ukuvuga ngo reka mbivuge, nishaka mbizire ariko mbivuge. Mu by'ukuri iri jambo rya Tito Rutaremara ryagombye kubatera ikibazo, bigatuma perezida wa repubulika ahamagara n'inama akabwiza noneho abaturage ukuri, akabwiza n'amahanga ukuri. Iri jambo ryagombye kujya mu zindi ndimi, noneho n'abanyamahanga bakimenyera ko umuvunyi mukuru Tito Rutaremara wakoze imirimo itandukanye muri cya gihugu, wubatse iriya sisiteme, ubwe yivugiye yuko nta kindi bakoresha usibye kubeshya. Iri jambo ryavugwa n'undi yararapfuye, ari Premier Ministre rivuze yararapfuye, ari undi warivuga yararapfuye, ari umuhutu rivuze we nta nubwo baba yarahagutse, baba barahise bamujyana. Ubwo rero ukuri yakuvuze, ikibyimba yakimenye, ahasigaye turareba ingaruka bishobora kugira, hanyuma tunarebe ibyiciro by'itekinika turabigeraho. turabigeraho mu kanya. Wari uvuze ati ni umuvunyi, nuko ariko kazi yakoze igihe kinini, ubu ngubu ari mu rwego rw'abasenateri, ni ukuvuga icyiciro ndengakamere cy'abashinzwe gushyiraho amategeko, kuyatunganya. Kuba bivuze rero, wumvise yuko n'abatabizi neza hariya hantu yabivugiye ni iwabo, wakomoka ahitwa mu Bishenyi, aho ngaho yavugaga ikiziguro ku muringa ku butatu butagatifu, ku giti cy'ubutatu butagatifu, akavuga n'iryo shuri ni ry'umupadiri witwa Rutinduka Laurent Laburenti. Rutinduka Laburenti akaba ari amubereye, niba ntibeshye, se wabo. Ni umuntu wo mu muryango we. Yabivuze rero bagiye bahamagaje kujya gutaha amazi nyine aho avuka. Ni ukuvuga ngo yakoze uko ashoboye, avuga ati wenda ubwo ngeze no mu zabukuru, reka aho nkomoka nibura bazanyibukire kuri icyo gikorwa yuko nabazaniye amazi. Nta kindi gitumye bimubabaza nuko iryo shuri ryashinzwe n'umwana we, niko twabivuga, amazi atahageze, wenda akagumiza mutakambira. Niyo precision, nicyo kintu cy'igisobanuro nagira ngo nongereho. Byabereye iwabo. Ariko nk'ibibera mu Ruhengeri, ibyo mwagiye mukurikirana, basenya amazu y'abantu ngo barasenya nyakatsi, babuza abantu epfo na ruguru kurya ibigori byabo, hariya za Cyangugu, hariya mu Ruhengeri babuza gukura ibirayi byabo. Ibyo bintu nta kintu abivugaho, ariko kubera ko byabereye iwabo, njye niko mbona, niko gahinda avuze. Iyo bibereye ahandi aricecekera. Icyo kintu rero, wa mugani niho nahereye nkavuga nti ashobora kuba arimo kuraga, akaba noneho avuga ati yewe reka mbivuge, ntacyo nkiramira wa mugani wawe, wenda nzatabaruke neza abantu, ndetse n'abo ngabo aho nkomoka bavuge bati ariko yari yadusabiye amazi nuko bayatwimye. Icyo gisobanuro ntabwo cyaba gifite icyo gishatse kuvuga. Akaba ariyo mpamvu Tito Rutaremara wenda yababajwe yuko ayo mazi ataje iwabo, kandi yari yayasabye, yabyitabiriye, bahamagaye n'umukuru w'igihugu. Birashoboka yuko bitewe n'ako kazinya kuko yari ajyanye igikorwa cy'amajyambere iwabo
bikaza kugaragara yuko cyari ikinyoma cyambaye ubusa ariko yewe ndanajya no mu mwanya w'umuntu wahagarariye mu mirimo itandukanye kandi ikomeye muri cya gihugu mu kanya navuze ntabwo nyobewe ko abo ngubu ari muri sena ariko uwahoze ari umuvunyi n'ubundi arakomeza akaba umuvunyi muri sanse ya leta muri sanse y'uko ari ijisho rikuru rya leta nicyo nashaka kuvuga hari igihe rero umuntu agera akavuga ati ese kuko ibi byose nakoze kuko ejo nzapfa nkagenda ubu imana izakira urubanza hari igihe agera kuko wageze mu zabukuru aravuga ati reka mbese kamwe nemere ko twabeshye byibura wenda bamburikiye wenda bagerageza kubwiriza abaturage kuri no kubwiriza isi ukuri ati ndarikocora nindagize amavuga nitayire ntawe unkoraho ariko nk'uko mubwira bya jambo ryari kuvugwa n'undi wundi yari guhita ashyirwaho amapingu bagahita bamujyana baravuga ngo imbwa yiganye inka kunya mu rugo irabisira iyo bivugwa n'undi muntu yari kubisira ariko atubwiye ikintu gikomeye gishobora guheraho ateye ihwa mu kirenge cya FPR ihwa rikomeye nk'uko byari bisanzwe bizwi turaza kureba mu bimenyetso simusiga yuko ari minisitiri w'intebe yarabyivugiye ari uwari minaruke zo bundi bitwa akaboneka Francis arabyivugiye turabigeraho turabibona nta wigeze ahakana iyi tekinika ariko noneho tutaremara abivuze ku mugaragaro ku buryo bweruye ku buryo soranere ubwo rero dufite ingoma ibeshya abanyarwanda ibi barabibwira abanyarwanda wenda kugira ngo abanyarwanda bumve yuko amakosa yabo bayemera ariko iyo abarizwaga no mu cyongereza no mu gifaransa bakabibwira amahanga kuko turaza kureba itekinika rya nyaryo uburyo barikora barikorera abanyamahanga kugira ngo ku buryo abanyamahanga bazi ku Rwanda biparadiso iki turakigeraho mu kanya Innocent biruka batazi iyo bajya reka noneho mbanze tugaruke ku gisobanuro nagarutse kuri iyo disikuru ya Tito Rutaremara kuko igihe yasohokaga naje kugira ibibazo by'ubuzima mbona binyuze muri humye ibinyamakuru bitandukanye nk'uko natangiye mbivuga ndavuga nti ngomba kubigarukaho ikinyamakuru kimwe nicyo numvise gisa nka cyabidondojeho raditahuka ariko nabyo birukanka ntago bagiye mu gucukumbura ngo bumve icyo ibyo bintu bihatse niyo mpamvu shaka kugira ngo tugaruke rero ku itekinika rero Innocent biruka batazi iyo bajya wowe umaje kumenya aho ujya rero ngaho tubwire ukuntu wumva iri jambo itekinika risobanuye iki ryaje rite ryakoreshejwe n'abande rigeze he rifite iki gisobanuro ubu ngubu nabwo tujye tumenya amagambo aho akomoka n'ukuntu akoreshwa ndagira ngo mbanze nisekura ku badukurikira kuko ibyago by'abanyarwanda ibibazo by'abanyarwanda bwa mbere na mbere bimenywa n'ababana nabyo ntabwo aho n'icyaha ndi hanze y'igihugu kimwe nawe Semana kigomba kujya tubijyamo tuniyoroheje ababana nabyo nibo babizi umunsi ku wundi cyane ariko uko nakurikiranye iyi tekinika ryaje cyane ari n'umuhigo leta ya FPR kuva ikijyaho nyuma y'amatora yo muri 2003 nyuma y'amatora ya 2003 igihugu Perezida Kagame amaze kubona ko kibaye kuko yari azi neza ko azaguma ku butegetsi kugeza igihe azapfira nagira ngo mbere ko n'itegeko nshinga ryo muri 2003 urebye baridoda usanga basa nkaho barikorera umuntu witwa Paul Kagame kugira ngo azagume kugeza biziraherezo kuri icyo gihe rero nkuciye no mu ijambo muri iryo tegeko nshinga barihindura mu 2000 ryahinduye 2002 bwa mbere icyo gihe Tito Rutaremara nawe yari ahari yari mu bantu batekinitse kuko icyo gihe abaturage baravugaga bati ntago twifuza n'amashyaka yadukoreye irya mfurambi ariko baranga babishyira no mu itegeko nshinga ry'2002 hanyuma amatora ya perezida nayo barayetekinika 2003 ushobora gukomeza rero nagira ngo nako ngako nagira ngo nongeremo
nagira ngo nigire nyine ko perezida uri kuve Kagame Paul niwe wadukanye iyi terime bavuga bati tekinike kugira ngo ubuyobozi bw'u Rwanda babushyire mu gihe tugezemo bazanemo mudasobwa ordinateri bazanemo murandasi interinete bazanemo cyane cyane ibarisha imibare bazanemo n'ikoranabuhanga muri rusange ni icyo kintu byahereyeho bavuga bati ubuyobozi bwacu tugeze ni mu gihe tugezemo ubuyobozi moderne ni ordinateri interinete statistique na nouvelle technologie cyane cyane ariko kuva perezida Kagame yadukana ijambo tekinike hajemo umuntu yumvaga uwo ari we wese yumvaga neza ko harimo ikintu kimeze nk'itegeko ryo kwitwikira ikoranabuhanga kugira ngo hatangwe ubutumwa bugomba gutangwa bitewe n'ubwirwa bitewe kandi n'inyungu za leta muri rusange cyane cyane babigendeye bashaka kugira ngo bereke abazungu isura y'u Rwanda itariyo muri rusange umuzungu bariya inkotanyi zimufata nk'umuntu w'umwemera gato umuntu udakemanga bihagije umuntu ashobora kubeshya n'iwacu bajyaga bavuga ngo uzajya ubeshya abazungu uzajya ubeshya abahinde ibi byose byumvikana yuko uwabeshya umuzungu kuko ubeshya umuzungu bigafata iyo Kagame rero n'inkotanyi bavuze ijambo ngo umuzungu mu giswahili baba bavuga umuntu bashobora gutinyira wenda ko abarusha amafaranga bashobora kuba barusha ubumenyi n'ikoranabuhanga wenda akaba yabarusha n'intwaro ariko nubwo afite ubwo bwenge mu bumenyi n'ikoranabuhanga abuze ikintu twita akenge abuze akenge rero ni akacu abanyarwanda kuko hirya y'ukuri nyakuri dufite uko kuri twita kwiza ngo ukuri wabwiye umutwaye n'ukuntu wakitwa donc inkotanyi zahise zizana mu mico y'ubuyobozi zizana n'icyo kintu cyo kubwira ukuri abantu bitewe n'aho barimo bavuga nabo bari bakavuga bati abazungu tuzatubabwira bimwe abanyarwanda tubabwira ibindi niyo tujya kuvuga n'abanyafurika mu nzego mpuzamahanga ariko zo muri afurika tubabwira ibindi uko kuri rero ba FPR bitandukanye bitewe n'ububwira niryo tekinika Paul Kagame rero niwe wazanye iryo dini ryo gutekinika niwe waryadukanye ubwe niwe wadukanye iryo jambo itekinika kandi kuva uwo munsi bumvikanywe ko ashaka ko ibyo byose by'ikoranabuhanga muri rusange bigomba gukoreshwa ngo bitange isura y'u Rwanda ihabanye n'uko u Rwanda ari rwo bitanga ukuri kujyanye n'inyungu za leta y'u Rwanda ariko ukuri kutari ukuri nyakuri nkavuga rero nti ufashe iryo jambo itekinika ukarifata muri sanse ngufi muri sanse strict ni ukubeshya wabifata muri sanse rero yagutse muri sanse large bikaba byavuga gutanga ukuri guhabanye n'ukuri nyakuri ibi bikajyana no gupfukirana ukuri kwa nyako bikanajyana na biriya tubona wenda twaza kubigaho tubona umwanya byo gupfukirana no kuniga itangazamakuru gutekinika nanone bikaba byavuga kwirarira gukabije no kwibeshya ibi byo kwirarira no kwibeshyera navuga ko binajyanye n'umuco nyarwanda wo kwivuga ibiti ukumva umugabo arahagurutse ati nishikanya ku buyarugema hica ati ruserekana amakuzi kandi ndatara mu Rwanda n'umuntu na rimwe nta n'umunani akubita n'ibishyi ariko akavuga yuko ari umuntu w'umuhanga w'amacumu ari umuntu usesa igitero ukuntu umuntu arivuze ushobora no guhera no ku kivugo cya Rwabugiri wavugaga ngo ni inkataza kurekera n'amagambo menshi cyane muri uwo muco wo kwivuga umunyarwanda nta soni bidutera byo kwibeshya ngo nishe kanaka ngo ndamutahana ngo girane harimo icyo kintu barimo baragikabiriza umuco w'ubutegetsi wa FPR ku buryo
tekinika nanone hakabamo ikintu cyo kwigerezaho, ni ukuvuga gufata nk'ibintu mu by'ukuri utashyikira ariko ukayigereka ko rero bakayifata kuko mu by'ukuri baba bazi ko atari bo bazahangana n'iyo bintu, ni abaturage bazahangana n'iyo bintu. ubundi nkakubwira ko nk'ibintu byo guteganya amafaranga agomba kuzinjira ku mwaka dufite umwanya twabijyamo kubwira umuntu w'umumeya wa district ngo arayire amafaranga miliyari agomba kuzinjiza ku mwaka, imvura yagwa cyangwa imvura yabura, haba amapfa cyangwa haba icyorezo runaka, ariko amafaranga akaba yarayiye agomba kwinjiza. rero ndagira ngo ubwire iki kintu cyo kwigerezaho rwose ukigerezaho mu by'ukuri utanazi n'ukuntu ibintu bizagenda, ariko uzi neza ko ari abaturage hanze tugerejeho, kuko nibwo uzashyiraho inyundo kugira ngo nk'ayo mafaranga agomba kwinjira mu isanduku yinjire. nkagira ngo nanone mvuge ko gutekinika nanone bijyanye nanone no gukoresha ibarishamibare ahantu imibare itagombye kwifashisha. ukumva ngo ngubu baravuga bazana ibintu by'ijanisha mu bumwe bw'iyi. kugira ngo mvuge ko muri 2016 hasohotse raporo ya komisiyo ya sena y'ubumwe n'ubwiyunge iyobowe n'umugabo yisaba, dufite umwanya twaza kubivuga, bakavuga uburyo ubwiyunge bugeze ku gipimo cya 95, kandi muri iyi raporo akanavuga ko hari uturere tukiri n'ingengabitekerezo, Musanze, Nyanza, akarere ka Gasabo n'utundi. akavuga ko muri rusange gutekinika ngo bigeze kuri 95%. turaza wenda no kunabihuza n'iryo jambo rya Rutaremara. mu by'ukuri hari inzego z'imibereho y'abanyarwanda imibare itagombye gukoreshwa, kuko ubwiyunge bugaragarira mu buryo abaturage bahana umukono, mu buryo umuntu ashobora kuba yatembera nijoro akajya gusura umuntu, bamuha amazi ngo akarabe arye ntagire ikibazo. none se ubwiyunge burihe nimba umunyarwanda wese ajya kunywa agacupa, ikirahure cy'akakigumana ku icupa atagifasha zibaye cyangwa mushyiramo akantu wenda akazitaba Imana ejo. ubwiyunge buri, ariko bakavuga bureka ngo bakoreshe imibare kugira ngo ibitashoboraga kugaragara imibare bigaragara. nanone rero muri iyo tekinika hakazamo guhimba no guhindura amateka kubera inyungu runaka. nkaje muzikaba rero baravuze ngo rwose ngo muri 19 ngo ni urugomo rwabaye nta revolution yabaye. urumva ibyo byose ni tekinika, guhimba no guhindura amateka no kwigisha urubyiruko amateka habaye. ibyo turaza kubigarukaho Innocent. ni tekinika hakazamo guhindura imvugo bitewe n'uburimo bwiza. nayo n'ubwira ko bafite ukuri babwira abanyarwanda, bakagira ukuri babwira abanyafurika, bakagira n'ukuri babwira abazungu. turaza kubigarukaho. utuntu tubiri ni tekinika, hakazamo kugira ubutegetsi bugaragara n'ubutegetsi butagaragara. ubutegetsi butagaragara bukaba ari nabwo buganje bukora n'ibintu bikomeye bibeshejeho igihugu kurusha ubutegetsi bugaragara, ku buryo ushobora gusanga nka Premier Ministre Edouard Ngirente mu by'ukuri ari Premier Ministre ku izina, ariko wenda ugasanga ufite ubutegetsi nyabutegetsi wenda ari Senateri Rutaremara cyangwa ari undi muntu cyangwa ari umusekreteri. nkarangiza avuga ko nanone itekinika nanone bigaragazwa nanone no kugereranya no kumvisha ko u Rwanda ruriho ubu ngubu nk'aho mbere rutabagamo. ibyo ni ugutekinika, kumva ko bashaka kwerekana ko u Rwanda rero barugize, iyo barimo baravuga bati tumaze imyaka 25 u Rwanda ruriho, ugasanga basa nk'aho berekana. ibyo turaza kubigarukaho mu byiciro by'itekinika. reka turebe igisobanuro cyangwa se evolution historico philosophique, ni ukuvuga uko iryo jambo ryagiye rifata intera rigakwira no mu buzima, rikaba ryarabaye ijambo ry'ikinyarwanda abantu bamenyereye batanajijinganya rwose gukoresha nk'uko Tito Rutaremara arikoresha. wahereye uvuga uti mu 2002 na 2003 Paul Kagame akora itekinika akavuga ngo yatowe, kandi ari Twagiramungu wari watowe ko ari tekinika.
ntagiye kure koko muri icyo gihe muri iyo myaka nibwo iryo jambo ryatangiye kurya rivugwa, ariko rikavugwa rivugirwa mu nda y'ingoma, ni ukuvuga muri FPR bakarivuga hagati yabo, atari ko twabatekinitse twageze gute, muze gutekinika kuriya kugira ngo Paul Kagame abona amajwi aya n'aya gutya na gutya, ariko bikavugwa hagati yabo. Ariko rero nyuma yaho ndibuka yuko 2004 rwose ndumva iryo jambo niba ntibeshye cyane, twatangiye kujya turikoresha mu kinyamakuru Museso, turi mu ba mbere barishyize ku karubanda turarikoresha mu kinyamakuru Museso, ariko noneho natwe turikoresha tutaritsindagira cyane kuko twavuga yuko icyo gihe byari twari tutabyitayeho cyane, ariko tubona iryo tekinika, ariko iryo jambo tutariho imbaraga. Bigeze noneho mu 2010 rwose ni nabwo tweruye, noneho turongera turabyandika bwa kabiri. Nge bagenzi banjye bari basigayeyo nibo barikoresheje noneho ku mugaragaro, bashushanya Paul Kagame na Victoire Ingabire. Victoire Ingabire yaragiye kwiyamamaza, bashyize umupira hagati, Kagame, ubwo ndibuze nzabashyiraho iyo katuni nubwo ubu mu Rwanda ngo bitemewe, ariko muzayibona, avuga ati yari kuzavamo umukinnyi mwiza ariko tugomba kumutekinika. Umupira uri hagati, iyo shusho rwose iragaragara, n'iryo jambo nibwo muri ishusho ngereranyo, ibyo bita katuni cyangwa se caricature mu Museso rwose nibwo ryakoreshejwe noneho hagati ya Paul Kagame na Victoire Ingabire, koko biza kugaragara koko yamutekinitse, koko amujyana muri 1930 muri ya gereza nkuru y'igihugu, abanza kubeshya ko afite indaki, ngo akorana n'abantu bo muri FDL inkingi, plutôt bo muri FDLR n'abandi. Iryo tekinika nibwo iryo jambo mu 2010 mu mateka y'u Rwanda ya politike nibwo ryafashe imvugo rikoreshwa noneho ku mugaragaro, ariko mbere twajyaga turikoresha by'akamamo. Ubu rero noneho Tito Rutaremara byo yarishyize noneho ku karubanda, nabo muri FPR batinyaga kujya barikoresha. Ubu noneho rero inzira ni nyabagendwa, Innocent biruka batazi iyo bajya, ni ukuvuga FPR noneho yamenya aho izajya, n'abayoboke babo bagiye bamenya yuko twabavumbuye. urumva byibura abanyarwanda bamenye yuko nabo bemera yuko bababeshya umunsi ku wundi, babeshya nk'uko bahumeka. Ikimbabaje ni uko iyi mvugo bayigira abanyarwanda ariko ntibashaka kuyivuga mu zindi nini ngo yegere amahanga. Nitwe rero ahubwo iki kiganiro icyo nibaza tutagikoze mu rundi rurimi, nizeye ko azaba ikiganiro cy'iki mu rundi rurimi tukabwira n'abatumva Ikinyarwanda. Ubwo rero ni irindi tekinika naryo natwe tugomba gukora, Innocent biruka n'abandi badukurikiye. Icyo nabizeza cyo nuko mu kinyamakuru umunyamakuru mpagarariye nuko turimo gutekereza uburyo uretse n'iki kiganiro cyonyine dushaka gushyiraho ibindi biganiro bishobora kuzajya bikorwa mu ndimi zindi zitandukanye. Tuzahera mu rurimi rw'igifaransa, tujye tukora n'ibiganiro mu rurimi rw'igifaransa. Nagashya tubateguriye, tuzababwira igihe bizatangira kugira ngo nabo banyamahanga byibuze bumva ururimi rw'igifaransa bajye bamenya isesengura dukora, bajye bamenya aho igihugu kigeze, be kujya babeshywa gusa n'ibiturutse mu nda y'ingoma. Kandi natwe turi ahantu dushobora gutanga umuganda wacu mu kugira ngo tuzanire icyiza igihugu cyacu, no kugira ngo bamenye, bafite uburenganzira bwo kumenya uko igihugu gihagaze. Tuzabibakorera rero, tuzabagezaho igihe tuzatangiriza ibiganiro bizajya bisohoka mu rurimi rw'igifaransa n'ukuntu bizajya bisohoka. Mushonje muhishuwe rero Innocent n'abakurikiye radio ukuri kukuri. Ubwo noneho imitima ishingira nawe ukuri.
atagucisha iruhande atagukingira ikibaba turwanye injavi turwanye ububisha ishari n'inzigo tubivane mu mitima wishe wasahuye ngo yaramenje wikitse mukiza atoteza abandi yaramenje wishe kwihora wahoye abantu ubwoko wahoye abantu umugambwe ngo yaramenje yaramenje barageze ko twese tuticyuka barageze ko twese dusangira ijambo n'urukanywa ataryo kwihorana ataryo gukokeza ingwano turwanye injavi turwanye ububisha ishari n'inzigo tubivane mu mitima yacu wishe uwasahuye ngo yaramenje wikitse mukiza atoteza abandi yaramenje wishe ubwo noneho rero Innocent Biruka nagira ngo tujye ku cyiciro cya kabiri tudatinze utubwire uduhe ibimenyetso ni ukuvuga ngo ubuhamya bimenyetso simusiga by'uko itekinika ryahawe intebe mu Rwanda watunyura mu ncamake nubwo hari ibyo wagiye ukomoza ariko none ukaduha rwose ibimenyetso simusiga uretse Tito Rutaremara hari ibindi bimenyetso watugaragariza byerekeranye koko ibimenyetso simusiga abantu baheraho bakavuga bati dore koko itekinika uko ryagiye rikoreshwa dore n'abarikoresheje dore n'aho ryakoreshejwe duhe nibura ibimenyetso 2 3 5 ndagira ngo mubwire ko ubu ngubu hari umugabo witwa Evode Uwizeyimana uri muri leta ni umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'ubutabera mu kwa kabiri muri 2014 ubwe yivugiye yuko iriya leta nta kindi ikoresha usibye guhimba no kubeshya anavuga ko ari agatsiko k'amandi yitwaje intwaro mu byo yavuze rero yatanze urugero nko mu rwego rw'ubutabera avuga yuko we ubwe akiri akijya mu manza yajyaga aganira n'abacamanza kuganira n'abantu muri parike bose bakavuga ko bakora ibyo bababwiye ntabwo bakora ibijyanye n'umutimanama wabo nkagira ngo mbwire ko ihame rya mbere ryo mu butabera ni ugukoresha umutimanama ari urega usibye ko bashobora kumubwira ngo natanga ikirego ariko ni hahandi urubanza arujyana akurikije ubwe umutimanama we noneho umucamanza wicaye agakoresha umutimanama icyo gihe rero Evode Uwizeyimana iyo video irahari yisobanuriye neza yuko babeshya ko bazabeshya abandi ariko ntibazamubeshye ko yabikozemo arabizi reka tubanze twumva ko gace Innocent Biruka kugira ngo abantu byaba byiza reka rwose tubanze twumva ko gace hanyuma noneho abantu bakurikire bumve yuko Uwizeyimana yaratarinjira muri leta ya FPR Inkotanyi akiri muri Canada arimo kuvuga bati na agaco k'amabandi kitwaje intwaro kayoboye igihugu ati ibyo mu bucamanza byo ndabizi ntibazambeshye ibindi icyo gihe yanavugaga ku byerekeranye n'ukuntu bari bamaje kwambura amapeti Kayumba na Karegeya baka n'ibyangombwa abana babo bababuza guhabwa amapasiporo
reka tubanze tubyumveho hanyuma noneho dukomeze. ubu ngubu yarayobotse, yatanze n'umurongo ugaragara icyo gihe, aravuga ati bariya abantu bo muri FPR Inkotanyi, ati hari ibintu bibiri ugomba kubayoboka ugakorana nabo, cyangwa se ukabarwanya ukabuzi yuko baguciye urwaho baguca umutwe. N'izo nzira yewe rero yaje kongera kwisubiraho, arayoboka. ubu ngubu niwe ukora iryo tekinika mu rwego rw'amategeko muri Minisiteri y'Ubutabera. reka tumwumve. ibyo bintu rero ntushobora gufata ibintu nk'ibi ngibi byakozwe gutya hanyuma nurangiza ngo uvuge, kuko erega burya abantu bafite inyungu muri za dictatorship, umuntu iyo yicaye hariya akambara karavate akaba ahembwa miliyoni 10 z'amamiliyoni 3 z'amafaranga y'abaturage, uwo muntu aricara ibyemezo afata akabona bikurikije amategeko, akaba agomba no kuramya umuntu wamushyize aho ngaho. Ikibazo ni uko abantu bafashe ubwonko. Urabona izi za kaminuza twiga, ubundi twigamo ubumenyi, ntabwo ubundi wakagombye kurangiza kaminuza hari ikintu ukuyemo, ariko ntabwo ushobora kumbwira ko umuntu agenda akajya muri kaminuza akiga yarangiza noneho agafata ubwonko, ibintu byose yize ubwonko bwe akabwimurira mu gifu, bikaba bya bindi abarundi bavuga ngo ntawuvugane njya mu kanwa. Ntabwo ikibazo abantu bose barabibona. Ndibuka ko twajyaga duca imanza, twava mu rukiko ugasanga urimo uraburanisha idosiye bahimbye, ukabaza umushinjacyaha uti ibi bintu ko bidasobanutse, ibimenyetso byawe ni ibihe, ibi bintu uvuga ko bidasobanutse, hanyuma wamara gusohokamo tumaze gukuramo za toje z'abacamanza, abashinjacyaha bari bagenzi bacu, mukagenda mukajya nk'ahantu kunywa nka koka, cyangwa se mwicaye muri pose, ukubuntu barakubwiye atari ko ati buriya ubumbaza biriya bintu iyi systeme dukoreramo urayiyobewe, uyobewe uko ikora, ati umaze iya dosiye urabona, ati nanjye ndabizi ko bayihimbye ariko ngomba kuyidefanda uko imeze, none uragira ngo mbigirende. Donc ni ukuvuga ko ibyo bintu bagiye babibwira abantu. Hari abantu bahunze muri 94 jenoside irimo kuba, baravumbuka baragenda barirukanka, ubu abo bantu bari mu mahanga. Abo bantu bashobora kubabwira ibyo bashaka, ariko nta muntu ngewe ushobora kumbwira ibintu ejo bundi twari twicayemo nzi uko bikora, nzi uko babihimba, nzi ushobora ibyo bintu mu bantu ushobora kubibeshya nanjye ndimo. Oya, ibyo ntabwo bishoboka. Ubwo rero umuntu uri mu Rwanda naguma nibye, hanyuma abandi batwumva nabo baraza kugira ukuri bakura mu byo twavuze. Ngewe ntabwo iyo mvuga mba nshaka kugira ngo nemeze abantu ibyanjye, mba nshaka kugira ngo nsobanurire abantu wenda ibyo batumva cyangwa batazi, hanyuma noneho nabo bafite umutwe. Innocent Biruka, ubanza wamwumvishe. noneho reka dukomeze ikiganiro cyacu, utubwire niba hari ibindi bimenyetso ubona, ibimenyetso simusiga by'itekinika muri iriya leta ya FPR Inkotanyi n'abayobozi bayo. urakoze, ariko umanyitari wabonye video nziza, njye ntabwo ari aho navugaga, ariko ibindi bimenyetso nakubwira nuko nko muri 2015 hari ikigo cyigenga cy'Abongereza cyitwa Oxford Policy Management, gihora gifasha ibihugu bimwe mu Rwanda birimo gukurikirana imicungire y'ubukungu bwabo, kikanashyira ahagaragara n'imibare, icyo kivuga ku maraporo ava muri ibyo bihugu. Icyo kigo rero Oxford Policy Management cyatangaje muri 2015 yuko u Rwanda rusopanye imibare, rukerekana imibare ihabanye n'ukuri. Uko kuri kwatanzwe na Oxford Policy Management, hari n'umugabo nakwita rwose umugabo w'umunyakuri witwa David Himbara, wanditse igitabo muri 2016, igitabo yise Kagame's Economic Mirage, yerekana yuko ekonomi yo mu Rwanda ari nk'inzozi, ari ikinyoma. Yerekanye ku buryo burambuye itekinika mu byerekeye ubukungu bw'u Rwanda, uburyo ukuri leta yerekana guhabanye cyane n'ukuri kw'abaturage. Ndagira ngo mbere ko David Himbara yabaye umusitratege muri ekonomi cyane ukomeye ya leta hagati ya 2006 na 2010. hanyuma ndagira ngo mbere ko minisitiri w'intebe Edouard Ngirente mu ijambo rye
yavuze mu gihe cy'umwiherero w'abayobozi b'inzego z'ibanze, umwiherero wabereye i Gatsibo hagati yo ku itariki ya 25 z'ukwa kabiri n'itariki ya 1 z'ukwa gatatu. We yivugiye ku buryo burambuye yuko ikibazo gikomeye mu igenamigambi no mu irangizwa ry'intego ya leta ari uko abayobozi ku nzego zose batanga imibare ihabanye n'ukuri, ko babeshya, ko bakoresha ruswa, ko kandi badakurikiza ikimenyetso igishushanyo mbonera baba bahawe. Mu byerekeye noneho reka naguha n'imikecuru bavanye i Gatsibo bakamuzana i Gatsibo bakamuzana mu rwa Kigali, atazi gusoma no kwandika, bavuga ngo yandikiye ibaruwa perezida wa repubulika ngo amusaba ngo guhindura itegeko ngo ry'101 kugira ngo perezida wa repubulika azakomeze kuyobora u Rwanda. Wowe rwose radiyo ijwi rya Amerika yamuhaye ijambo asobanura mu buryo burambuye uburyo bamuteruye bakamuvana iwe bakamuha tike, yitwa ko yandikiye perezida wa repubulika, akivugira neza yuko hari abayobozi bamwandikiye bakamusinyisha avuga ati yewe murandenganya ariko sinzi gusoma no kwandika, ariko byitwa ko ari yandikiye perezida wa repubulika, bikavuga ko mu by'ukuri ari FPR yandikiye FPR, yitwa ko abaturage barimo basaba umukuru w'igihugu kugira ngo akomeze kwiyamamaza. Nyuma y'ijambo Edouard Ngirente yavuze muri uriya mwiherero w'abakozi ba leta, byateye isoni cyane ku buryo minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Kaboneka Francis yaganiriye n'ikinyamakuru cyitwa Igihe ku itariki ya 7 z'ukwa gatatu, inyuma y'umwiherero w'abayobozi b'inzego z'ibanze. Yaganiriye rero n'igihe bamubaza ikibazo, bamubaza bati nyakubahwa minisitiri, kubeshya mu mibare muri za raporo, icyo kibazo nk'uko minisitiri w'intebe yakivuze nibwo bwa mbere mwacyumvise cyangwa mwari musanzwe mukizi? Unyemerere nkubwire gusomera uburyo minisitiri Kaboneka yarashize. Mwisoma rwose utange ibimenyetso simusiga ry'iryo tekinika. Minisitiri Kaboneka yaramubwiye batese ririya tekinika minisitiri w'intebe yavuze mwari musanzwe murizi. Aravuga ati minisitiri Kaboneka, ngira ngo nawe umaze igihe kirekire ukurikirana ujya no hasi mu nzego z'ibanze, hari ijambo ryitwa itekinika rwose gahari nta munyarwanda utabizi. Ati kandi iyo ugiye kureba iri hose kandi uko ubizi wagiye unabikurikirana, abagiye babigaragaraho twagiye tugerageza kubahana. Ati ijambo rero tekinika, ati ntabwo ari ubwa mbere twaryumvise, irasanzwe, ni ikibazo ahubwo tugomba kwiga uburyo tugomba gufata ingamba zo guhangana nayo. Urumva rero uwo ni minisitiri w'intebe avuga ko inzego za leta, ni ukuvuga minisitiri w'ubutegetsi bwa leta bw'igihugu, abafite munsi ye abaguverineri, ni ukuvuga abayobozi b'intara, akaba afite abayobozi b'uturere. U Rwanda rufite uturere 30, ni ukuvuga ba meya, akaba afite ba gitifu bageze ku 150. Urumva afite abategetsi benshi cyane. Akavuga ko no mu nzego zose uko zigenda zibeshya z'igihugu bose babeshya ko ari ikibazo kimeze nka kanseri bagomba guhangana nacyo. Noneho rero ku ndunduro hakaza ijambo twumvise rya Tito Rutaremara ari kugira muri Sena, avuga yuko wumve ufite umugambi muri ya systeme ko aho yanyuze hose yagiye abeshya, akibaza tese noneho nzasubira inyuma ngende mvugukuraho nabeshye hose, kuko nari ubundi mu Bushinwa ati bambajije ati nkabeshya yuko u Rwanda mu byerekeye amazi rufite 84%. Nuko rero ingero zirahari, ingero ni simusiga. Uhereye kuri Kagame Paul yarabyiyemereye, Premier Ministre yarabyemereye, Minisitiri w'ubutegetsi yarabyemereye, Edouard Ngirente muri leta yarabyemereye, aba-expert nk'abo ba Oxford Policy Management ba David Himbara bose barabyemeye. Noneho rero aho bigeze no mu kamwe, Tito Rutaremara aravuze ati nimureke kubeshya ahubwo nimutubwize ukuri kuko ikibazo cya statistique. Urumva rero leta y'u Rwanda igendera ku kinyoma,
gusa nuko abanyamahanga bigirwa ibeshya batabizi. Turabona ikinyoma kimaze kugeza leta ngo ushora ishuri ku buryo leta hari abanyamahanga bazi ko u Rwanda ubu ngubu ari paradizo iri ku isi. turabigeraho mu kanya. Inosa biruka batazi iyo bajya, reka noneho twebwe tumenye iyo tujya. Inosa biruka batazi iyo bajya, ko twebwe tuzi iyo tujya n'iyo tuvuye. Ntabwo ubona ari indwara nubwo tubitwerera FPR yonyine gusa, ariko natwe wenda iyo kanseri bakaba barayitwanduje muri twebwe nabo dufite b'intiti, ni ukuvuga abantu baminuje, abantu bagombye gukora amaraporo scientifique, ni ukuvuga y'ubushakashatsi buhanitse, barya iminwa bagatekinika. Wumvishe ko hari ibigo bishinzwe ndetse by'ubushakashatsi kureba imibanire y'abantu n'abandi, bishinzwe gucunga ibya rubanda, ariko ugasanga biratanga amaraporo nyine izo statistique ziri hejuru, ariko nyamara nta kigenda. Nk'abo bantu Inosa ko wize universite, yego wabyize mu rwego rw'amategeko, ntabwo ari ikibazo gikomereye u Rwanda, ndetse twavuga yuko ahubwo ari uburozi budasanzwe kubona abo twita abanyabwenge nabo bemera bagatekinika, kandi ari bo bagombye kuba urumuri rw'u Rwanda, urumuri rw'amahanga. Ndetse hari n'ibindi wenda tuzagarukaho, hari n'abagiye batekinika arusha, hari n'abo bagiye bangira ndetse bagashishoza bakavuga bati mwebwe nubwo mwari muje gutekinika, ariko ubushakashatsi murimo kutugezaho ntabwo buri mu rwego rw'abasiyantifike, murafitira. Ibyo bintu iyo bigeze mu bantu b'intiti, mu bantu ba kaminuza, abantu bagombye kubera ijisho rya rubanda, nta mpungenge bigutera Inosa biruka? Urakoze, ni ikibazo. Mbere mubwire ko abari imbere mu gihugu mu kadomo nk'uko tubivuga, abari mu Rwanda bo mu by'ukuri ngewe navuga ko ntabarenganya, kuko umwere uturutse bukuru bucya wakwiriye wose. Perezida wa Repubulika abeshya nk'uko ahumeka, Kagame ubwo abeshya uko ahumeka, abayobozi mu nzego zose babeshya nk'uko bahumeka. Ubwo rero umukozi nawe wishakira ako gashahara ke afite, nawe nta kundi azabigenza, azavuga ibiza gushimisha abamuhemba, abamusigira gutyo gutyo. Umucamanza nawe aravuga ati urubanza agiye guca n'umutimanama wanjye nkarekura urubanza, niyaboshye nkamurekura akagenda, intebe yagenda yivamo. Ni ukuvuga imbehe, indonke ituma abantu, hanyuma n'ikibogo, kuko abenshi baba batinya no kuba bakwicwa. Sinavuga ngo mpabane, kuko yewe ahubwo ndababwira ko bakaba barutabeshya, ariko mu by'ukuri abantu bari mu gihugu imbere bo navuga yuko mu by'ukuri bafite icyuma ku gakanu, ku buryo umuntu ashobora kumva impamvu babeshya, buri kinyoma kiba cyaturutse hejuru. Noneho wenda babikora yenda bari hanze, ubu ni ikibazo, kuko ubundi umuntu mwize agomba kuba rutabeshya, noneho akavuga ukuri. Ubwo kuri nabwo sosiyete igomba kubakiraho kugira ngo ishake ibisubizo ku bibazo bigaragara. Nyine kubeshya ni ikibazo, ariko nagira ngo mubwire ko ku Banyarwanda ni kanseri, kuko ishobora kuzatuma u Rwanda rworama neza rukorama, kubera ko isura amahanga afite ku gihugu cyacu ihabanye n'ukuri nyakuri kw'Abanyarwanda, kuko Abanyarwanda benshi bari mu bukene, biteye amavi, turabigeraho. Ariko Inosa bazi ko u Rwanda ari paradiso, ngaho aho ikinyoma Inosa, reka twirukanye tuzi iyo tujya, tumenye n'aho tuvuye koko mu bintu bibi, bintu wenda bidafututse. Ariko se ishuri ryaba ryaratumariye iki? Ndagaruka ku kibazo cyanjye. Umuntu wize universite, ni ukuvuga universite ça c'est l'univers, ugomba kumva yuko isi ibayeho, agakora n'ubushakashatsi bwo kugira ngo azane akantu ke k'ubushakashatsi akamurikira abantu, hanyuma abandi bazagahereho bavuge bati hari aho wibeshye, cyangwa se akangaka ari ukagezeho ariko uguma aho ngaho, reka natwe aho utageze dukurikizeho. Ni ikibazo gikomeye cyane, ahubwo mu byerekeranye n'ubushakashatsi muri ibyo abantu
ba universite ni umuntu ushakashaka. Iyo washakashatse rero ntago utekinika ngo nuko wenda utabonye icyo kurya no kutagize gute, ko ni ibintu by'isi yose bazaza kureba mu bintu Innocent Biruka yakoze ubushakashatsi ku ndwara iyi n'iyi cyangwa se ku mibanire y'abantu iyi n'iyi, abantu bakava muri Amerika, bakava muri Australia, bakava mu Bushinwa, bakavuga bati hari umuntu wigeze kwandika kino kintu. Reka nguhe urugero nka Padiri Alexis Kagame, la philosophie bantu de l'être. Ubu ngubu ni umushakashatsi nyine. Abashakashatsi bose iyo bagiye kuvuga ngo abanyafurika batekerezaga gute, bahera kuri ibyo bitabo yanditse, wenda bakavuga bati icyo gihe mu gihe cye yageze ahangaha arahatageze. Iyo ubona abantu noneho babikora mu mutima nama wabo bose babizi nabo ko babeshya, kandi bagombye kugira urwo rumuri rusabwa abashakashatsi, nta kibazo bigutera Innocent. Ndagira ngo usubize mu rwego rw'ubushakashatsi, ntago ari mu rwego rw'abaturage basanzwe basonze. Ni ushonje ugende koko turabyumva, ariko se wagiye muri universite ugiye gukina cyangwa ari ugiye gushakashaka? nyine ni ikibazo kubera ko bavuga yuko nta muntu ukora dictature nk'umuntu wari warize ishuri ry'amahame ya demokarasi. Umuntu arakwigira muri Etats-Unis, arakwigira muri Canada, arakwigira muri Burayi, akiga amahame ya demokarasi, akagera mu gihugu cye muri Afurika afite imyaka 40-45, ari umuntu w'inzobere uzi amahame agenga uburenganzira bwa muntu, agenga demokarasi, ariko yajya muri guverinoma isanzwe ikora igitugu inahonyora muntu, akabanza mu bihe bya mbere wenda akabanza agahangana nabo, ariko akazagezaho ahubwo agasigara akora bibi kurusha abo yahasanze n'abatigeze biga muri sosiyete. Abari mu gihugu rero nagira ngo mubwire ko hari impamvu za politike, impamvu ziriya leta zituma bagomba gukora ibyo gishaka, batabikoze barafungwa cyangwa bapfe cyangwa bahunga. None se nawe ubwawe warahavuye, reba nawe warahavuye, wari mu museke kandi wanditse ikinyamakuru neza, ariko ntabwo njyewe nashoboye gutekinika, byarananiye kandi nashoboraga kubikora nkagumayo. Ndashaka utubwire abantu bo muri universite baduha imibare ngo ubumwe n'ubwiyunge ni 98%, Kagame yatowe 98%, kandi bikozwe n'umuntu w'umushakashatsi muri universite nk'aba chrysologue n'abandi bose. akabisinyira ni kimwe n'uko umuganga wakoze raporo ya autopsy ya Thomas Sankara bamurangijemo amasasu, yavuze ko Thomas Sankara ngo yapfuye rwigira ngo umuntu naturel. kubera rero ko ingabo ariyo yagiye kugira ngo kora iyi raporo ya autopsy, bavuze niko n'abashobora kuhita bayikira. Nagira ngo mubwire yuko FPR nayo ifite ikintu cy'uko mu by'ukuri nta muntu uri muri cya gihugu ushobora kudakora ibyo bamutegetse kereka havuye cyangwa yemeye gutegesha bakarica. Ni ukuvuga leta nta gaciro iha umuntu wize ishuri, nta gaciro iha umwarimu ureba uburyo umwarimu wamufashe, nta n'agaciro iha umuntu wese wize siyansa. N'ikintu Kagame yita ngo gucaranzinga abetekineri, arakutuma ati ndashaka ko mumurira raporo iyi, ukajya kuyimumurikira akabwira ati ibi ngibi se bitandukana n'ibyaba abakinga b'abasiri, atanabisomye nanwe akabigutera mu maso kugira ngo yikorere ibye na network afatanya kuyobora u Rwanda. Kandi wenda ari raporo yari yasabye ko mukayikora mu buryo bwa gihanga nk'uko mwabyize, wenda kuko hari nk'ibigo mpuzamahanga bishaka ariko mwayitanga bakayibatera mu maso bakavuga ngo ibise bitandukanye n'iby'abandi. Ndagira ngo bibwire ko itegeko ni irya FPR, hari ubutegetsi n'abahanga bafite ubumenyi kuko barahari, bakora n'amatohoza ya nyayo, ariko hari n'impamvu za politike zituma icyemezo kimeze gutya udashobora kugitanga kuvuga ngo ntanzi imibare imeze gutya idahuye n'inyungu za politike. Ntibishoboka. Uriya minisitiri w'intebe Edouard Ngirente bamuvanye muri banki y'isi, ari umwe mu bayobozi bakuru muri banki y'isi, baramuzana ari mu nzego z'ibintu by'imari, z'ibintu bya finance cyane, z'ibintu
byo gucunga amafaranga ariko ubu nzi neza yuko n'ibyo yize arabyibagirwa iyo hari impamvu za politiki akora ibyago ni icyo kintu rero cy'uko mu by'ukuri ubumenyi twamenye mu mashuri ugiye muri iriya ngoma urabyibagirwa ugakora ibyo wakora bishatse kuvuga yuko rwose Innocent wa mugani wa rugamba Cyprien amacumu y'inda ngo ntashira igorora iyo nda niyo ikoresha abo bantu iryo tekinika cyangwa hari ibindi byinshi inyuma hari inda hari n'ubwoba iyo urugamba avuga ngo ati amacumu y'inda cyane cyane yabaga arimo asansiriza abaturage kugira ngo bamenye gushaka ubuzima bamenye kuva mu binebwe bamenye guhangana n'ibibazo ariko aha ngaho harimo n'ikibazo cyo kuba waramuka ntujye muri gereza kandi uzize yuko wavuze ukuri wese benshi barahunga none se ntubona emoraje yabaye muri FPR abantu benshi barabizi harimo n'abayitangije batinya urupfu babona ibyo bintu badashobora kugira ngo nk'uriya Theos Badege akazi yakoraga muri kiriya kigo cy'ubugenzacyaha bwa gisirikare bwa gipolisi mu by'ukuri akazi kose yakoraga akazi ko kubeshyira abantu no kwica urubozo abantu noneho akatundikanya amadosiye agasanga noneho umushinjacyaha nawe agapfundikanya kuko azi ko leta ishaka ko uwo muntu azabakondane uwo muntu ko azabakondana akaguma muri gereza no ugasanga ni ikinyoma ku ruhererekane noneho buri wese iyo dusigeze akavuga ati nintabeshya ubwo nubwo ko iyo shene y'ikinyoma leta ikeneye kubera impamvu za leta za politike ndaba nciye iyo shene bigiye bibarwaho nkaba nabiryozwa ugasanga rero barabeshya bose kuhagekane niyo mpamvu rero mbese nibura turutana nabo maze kurenza imyinga noneho neza ngiye ntabwo nawe nzika n'ubundi kuri niba ngombwa nzakubazwe izisobanuro ahubwo nk'umunyamakuru nkawe twategurwa urugamba rwo kubwira abantu bize ishuri bari muri cya gihugu abantu b'imyitirantare benshi twavuga tuti ukuri ugomba kuvugwanaho niba ngombwa ukajyanira ubugi bw'intorezo mu kinyarwanda bivuga ariko ukuri ukakoza ukuri guca mu gikomeye kugeza ubu rero abanyarwanda benshi bahitamo kuvuga ukuri ofisiye ukuri kwa leta ukuri kwa rando sisiteme noneho n'ibyo bize gushi bakabyibagirwa iraboshe ni ukuri k'ukuri rero ni ikiganiro ukuri k'ukuri turareba koko ni ibiki bibangamira abantu kugira ngo ukuri bari bakwiriye kuvuga baguhakishwe ahubwo reka noneho tugaruke ku kiganiro cyacu tuwibaza tuti ese Innocent Biruka wabaye umuntu enquêteur ni ukuvuga umuntu wari ushinzwe ibintu byo kugenzura ibyerekeranye n'imanza mu rukiko rwashyiriweho u Rwanda Arusha naho hagiye habamo amatekinika ntabwo ari umwihariko wa FPR inkotanyi wenda n'ahandi tuzareba mu minsi iri imbere dushonje dushishiwe mu kuri k'ukuri ukuntu nk'aho zarusha naho wabonye tekinika barikora ese riri ku murongo umwe n'uwa FPR cyangwa hari aho bigera byibuze ho itekinika rikaba rikeya tuzabigarukaho Innocent Biruka batazi iyo bajya udusobanurire kuri icyo ngicyo ndakubwira ko muri Arusha itekinika ryarabaye ariko nanone ryabaga rikoreshwa kandi rikorerwa FPR ni leta y'u Rwanda nanone yabaga itekinika kugira ngo ukuri kwaho kuba ariko kuganza ni ukuvuga leta y'u Rwanda byaheraga no mu gushyiraho abacamanza kubera ko ifite abanyamerika bashyigikiye abongereza bashyigikiye noneho abacamanza bakaza ari abacamanza bayivugira bareba inyungu zayo procureur akaba ari umuntu ureba inyungu zayo abatangabuhamya bashinja bakaba ari abantu batoranyije noneho ugasanga rero rwose hari n'umuntu warezwe umaze kwandika igitabo cyitwa ngo le mensonge au prétoire umugabo witwa Ndayambaje deja n'umugabo witwa Ngirabatwara Augustin yanditse igitabo cyitwa Rwanda le fait du mensonge de l'injustice donc Arusha n'ikinyoma cyabaye
kubera leta y'u Rwanda ishaka ko ukuri kudatambuka. tuzabigaruka kuko muri ubu ukuri k'ukuri tuzabona n'abandi bagiye barwanya icyo kinyoma bagashaka ko ukuri kujya ahagaragara, harimo Kare de Ponte umusuwisikazi wari ukuriye urwo rukiko ndetse akaza no gutanga imihoho wa mugani w'abarundi bagenzi bacu baturanyi bacu, akavuga ati aho kuryamira ukuri naryamira ubugi bw'intorezo, asezera mu rukiko kubera igitsure bamushyiragaho kandi adashobora kurenga kukuri abona. Ni ukuri kukuri rero. Reka noneho turebe ino sabiruka ibyiciro, tunyuremo mu magambo makeya ibyiciro by'itekinika uko ubibona mu Rwanda, hanyuma noneho tujye ku mwanzuro turebe byagenda gute kugira ngo muri ibyo byiciro by'ubuzima, ibyiciro itekinika riberamo, kugira ngo wenda haboneke agashashi ibintu bihagarare, kuko nabwo bihagaze byaba ari amahirwe kandi tugomba kubigiramo uruhare. Tubwire uko ubona itekinika ibyiciro rikubiyemo, ese rikorerwa muri ibyo by'ubucamanza gusa, muri ibyo by'imibereho y'abaturage aho ngaho by'amazi, cyangwa ni mu buzima bwose busanzwe bw'igihugu? Urakoze Semana. Iyi tekinika nk'uko nakubwiye ni mu buzima bwose bw'abanyarwanda, ariko urebye riri mu byiciro bitandukanye, kuko iriya leta iba ifite imibare ibintu ishaka kugeraho. Nakubwira bwa mbere ko mu by'ukuri iyi tekinika ni ikintu kimenyerewe mu mibereho y'abanyarwanda, kubera ko cyane cyane n'abanyarwanda burya dufite n'umuco wo kubeshya. Umunyarwanda iyo abeshya undi, ubeshywe ntibimutangaza, n'ubeshye nawe nta pfunwe yumva afite yuko yabeshye. Hakaba ibyo bita ukuri ofisiyeri gutandukanye n'ukuri nyakuri bitewe n'ubwirwa. Rwose abanyarwanda bakaba bafite na za code de langage, icyo nakwita inshoberamahanga. Burya iyo Kagame avuze ngo demokarasi, mu by'ukuri demokarasi ni ingufu. Avuga demokarasi ni ingufu za gisirikare, demokarasi ni karashiniko. Iyo avuze ngo abanyarwanda, ngo agaciro k'abanyarwanda, ngo ishema ry'abanyarwanda, byose aba afite ikintu ashaka kuvuga kandi abanyarwanda baracyumva. Ni ukuvuga rero hari tekinika mu mibereho isanzwe y'abanyarwanda. Nakubwira ko hari tekinika mu mihigo ya leta n'igenamigambi. Inyungu za leta nizo ziza mbere ya byose, ku buryo iyo barimo bateganya imishinga, biga imishinga, bagakora amatohoza, babaza ibibazo bafite ibisubizo bashaka kubona, bafite n'ibyo bashaka kuzandika muri ibyo byegeranyo, kugira ngo babigeze ku bazatanga amafaranga. Baba bazi icyo bashaka, bakaba ari cyo bashyiramo. Bashobora no kuzenguruka igihugu cyose babaza abaturage, ariko bakazandika muri raporo y'ubusa, bakazandikamo icyo bashaka. Ni naho bikorerwa, ugasanga ikibazo cy'imihigo cyatumye ibintu biba birebire rwose. Hakaba nanone muri urwo rwego nanone rw'imihigo ya leta n'igenamigambi, nkaba narasanze harimo ikintu cy'urwiganwa rukabije mu kwigana amahanga. Ibintu bikorwa mu mahanga bigezweho byiza, u Rwanda rugatekinika rukavuga ko bigomba gukorwa mu Rwanda, nta etude bakoze zigaragara, batanazi ngo ndabishoboka. Wegere mikoro kugira ngo twongere tukumve, kuko ijwi ryawe ryari rigiye rigabanuka. Narindimo mvuga ko muri icyo cyiciro cy'imihigo ya leta n'igenamigambi harimo ikintu nita urwiganwa, kwigana amahanga, ibyo amahanga akora cyangwa ibigezweho cyangwa ibikunzwe ku isi. Nk'ubu u Rwanda muri 2007 nguhaye nk'urugero, badukanye umushinga wo gukora lisansi ivuye mu bimera, ibyo bita biodiesel. Iyo biodiesel barayiririmba, reka bajya hariya muri Burera, bajya gutangiza umushinga utangira muri 2011. Bazana ibintu byo gutera igiti cyitwa jatrofa. Icyo giti ni igiti kitanajyanye n'ubutaka n'imiterere y'ubutaka bwo mu Rwanda. Ni igiti ubundi gikunda gusagamba muri Amerika yo hagati.
urwo rwiganwa barabazana ibyo biti barabitera batangira kubara imibare za hegitoritiri bazajya babona z'iyo lisansi ivuye ku bimera iyo biodiyezeri reka batangiza na za bisi banandikaho bati bisi igendana na energy naturelle reka nakubwira yuko urwo ruganda rwakoze umwaka umwe ruhita ruhagarara kubera ko basanze ibikoresho bakoresha kugira ngo bakore iyo lisansi byose biva hanze. Umuntu witwa Kampeta Michel Sayinzoga wari umuyobozi w'ikigo gikora ubushakashatsi mu by'inganda ejo bundi mu kwa mbere k'uyu mwaka aravuga ati mutubabarire rwose ruriya ruganda twaribeshye kuko rurimo rurahombya leta. Nk'ubu kumva ko hajemo ikintu cy'urwiganwa. Hari ikindi bita ngo ni ukwipasa muremure, ni ukuvuga gufata ibyerekezo n'imihigo uzi neza yuko udashobora kuba wabigeraho kubera ko mu by'ukuri ni ukwigerezaho. Ni ukwipasa muremure, kwipasa muremure. Yego bavuga ngo no kwipasa umupira muremure kuko urabona ibyo umupira urabona twese twakinnye umupira hari ukuntu iyo ugeze imbere y'umuntu wo mu wa kabiri ugira ngo umuceho noneho unyabikemo igitego hari ukuntu ushobora gukora jediko cyangwa ukipasa umupira kugira ngo noneho umuceho. Ababyita rero kwipasa muremure ni ukwigerezaho mbese no kwitera ijeke ukemeza ibintu utazashobora nk'imihigo iri mu byo bita ngo ni made in Rwanda. Ukumva ku buryo u Rwanda rushobora kuvuga ko rutazongera kwambara sekeni mu bintu byo kuvuga ko ngo kwambara sekeni ni agasuzuguro kandi no mu bihugu byateye imbere sekeni barayambara. Icyo kintu cya made in Rwanda ukumva ko rwose mu mihigo ya leta n'igenamigambi mu by'ukuri usanga iyo biga imihigo ya leta iyo biga amaporoje inyungu ya leta niyiza mbere y'inyungu y'abaturage kandi bagategeka ko abaturage ibintu babyemera bakanishimira ko ibyo bintu birimo bikorwa gutyo bakabana biririmba. Ubwo rero ni itekinika. Hakaba itekinika noneho mu nzego za leta. Wa mugabo we itekinika mu nzego za leta. Buriya hari leta igaragara hakaba na leta itagaragara. Leta itagaragara mu by'ukuri niyo ufite ubutegetsi ukabona abadepite 100 nimba 110 ariko muri abo badepite wenda harimo nk'abantu nka 5 mu by'ukuri nibo batambutse amategeko ni nabo batambutse ibitekerezo. Abandi barimo baba banisinziriye bagahembwa gusa ugasanga ubutegetsi bw'inteko ishinga amategeko bufitwe n'abantu batari n'abadepite batari no muri iyo nteko. Ugasanga hari ikintu nita za institution folklorique za institution zituma u Rwanda rugira shema nk'iy'amahanga ariko ugasanga mu by'ukuri izo nzego zibereyeho kwerekana ikintu cya folklore. Ugasanga nanone mu nzego z'igisirikare n'umutekano hari byinshi bitanditse. Hari abashyira umutekano hari n'abashyira igisirikare mu by'ukuri batagaragara muri shema. Donc hari tekinika mu nzego za leta. Kagame uri abantu bamugira inama bakomeye abakonseye be si n'abanyarwanda ni n'abantu bo hanze utamenya bari ariko afite nanone ikipe y'abantu bamugira inama akabumva akaganira nabo ariko mu by'ukuri si bo bamugira inama. Urundi rwego bavuga ko hari tekinika nk'intwaro y'ihonyora muntu. Itekinika nk'intwaro y'ihonyora muntu cya kintu par exemple cy'urwego rw'ubugenzacyaha CID. Icyo kintu cyitwa CID gishinzwe gufata abantu no kubahimbira ibyaha no gushaka abatangabuhamya ku ngufu. Nagira ngo mvuge ko kuva mu 2013 hadutse idosiye y'abayisilamu bavuga ngo abayisilamu bakorana ngo n'umutwe na leta ya Kisilamu cyangwa n'abashebabu muri Somalia. Hari ikindi kintu bashaka leta y'u Rwanda ishaka kugira ngo nayo ijye mu mubare w'ibihugu bifite ikibazo cy'iterabwoba rya Kisilamu kugira ngo ari Amerika ari Ubwongereza ari Uburusiya ari Ubufaransa bujye kubafasha kurwanya icyo kibazo kugira ngo intwaro zinjire n'amafaranga yinjire. Ni tekinika
itekinika ryo mu rwego ryo hejuru. muri urwo rwego Innocent biruka nakunganira kuko muri iyo myaka nyine bafashe izo nsoresore z'abayisilamu ndetse bamwe bakabica. hari mugemangango biciye hariya ku cya Mitsingi, aho bita ku cya Mitsingi, kandi bakavuga ngo yari agiye gutoroka. hari inkubiri yari yarateye u Rwanda rurimo gutekinika nyine bashaka yuko ngo bashinga ikigo gishinzwe kurwanya iterabwoba. hanyuma noneho ishuri bashakaga yuko rijya gukorera i Kigali mu Rwanda, ariko naje kumenya yuko nari ndimo kubikoraho ubushakashatsi n'ubu ndacyabikoraho ubushakashatsi. harimo ubundi kigo gishinzwe kubigenzura kiba i Nairobi. hanyuma noneho bashakaga yuko bashyira ngo ishuri ribishinzwe rikajya rigakorera i Kigali, kuko babonaga ariho hari ihuriro ry'abantu baturuka hirya no hino kandi ngo hizewe. ni umushinga wa FPR Inkotanyi utaranyuzemo, narabikurikiranye n'ibihugu by'ubumwe bw'i Burayi byashakaga gufinansa iyo ntuza. umushinga waguye mu mazi. umushinga waguye mu mazi. ushobora gukomeza izindi muri icyo kintu cy'itekinika ry'ihonyoramuntu. hari urukozasoni rwari biriya bintu bita safe house. biriya bintu za safe house, ibintu bibera ni nka za feri ziri ku isi, ni umuriro utazima uri ku isi. izo za safe house, ayo mazu ahishe afunze bajyanamo abantu bakabica urubozo. nyakubahwa Boniface Twagirimana, visi perezida wa mbere wa FPR, ubu ngubu ari mu yabaga wenda ari ku cyuma baracyamutobanga. urumva ibintu byawe yarareba. wigeze gutanga ubuhamya ku muvandimwe witwa Donald Mutunzi n'avoka twabanye arusha cyane, twabanye mu madosiye, ukuntu bamuguriye irengero bakaza kuvuga ko ngo nimba ngo yihishe. urumva bakoresha itekinika rihanitse mu bwoko bw'ihonyoramuntu, uburyo birukanye Human Rights Watch bahimba ngo hari abantu benshi yavuze bapfuye kandi bakiriho. ntibatinye no kugimba abantu ngo bajye bavuga ko bari barapfuye. ntibatinye no kuvuga yuko Diane Rwigara basinyishije abantu ngo bapfuye. urumva ko itekinika ryari mu rwego rw'ihonyoramuntu ridatinya no gukoresha n'abazima n'abapfuye. mbere y'uko yego reka nsigaze utuntu tubiri. itekinika nanone nk'ihame remezo mu mateka n'amategeko. uburyo bahinduye amateka y'u Rwanda bagasa nk'aho bashaka kwerekana ko u Rwanda ruriho kuva baje ku butegetsi, kandi u Rwanda rumaze imyaka ibihumbi, kandi u Rwanda ruzahoraho. itekinika bakoresheje bahindura itegeko nshinga. twavuze umukecuru wo muri Gatsibo watubwiye uburyo bamuzanye ngo yandikiye perezida wa Repubulika kandi atazi gusoma no kwandika. habaye ibintu byinshi cyane bikomeye byo kuvuga ngo abanyarwanda bageze hafi kuri miliyoni enye bandikiye perezida wa Repubulika. ariko reba abandi bikorera inkangara. abantu bikorera inkangara. mu by'ukuri ari ibintu leta banditse za forome bagenda bazisinyisha abantu ku ngufu, noneho barabijyana ngo ni abaturage babisabye. reba icyo Kagame yise urukuta rw'amategeko. buri amategeko menshi batoye bayatorera kugira ngo banige demokarasi, bafunge abanyarwanda umunwa, babuze kuvuga, babuze itangazamakuru. reba ibyo bahimba ngo u Rwanda na Isirayeli, ngo abanyarwanda mu by'ukuri ngo ni abayahudi. bafite ibintu byinshi byo guhindura amateka n'amategeko. nkarangiza niba noneho igitekinika mu bubanyi n'amahanga, mu buhahirane n'ubutwererane. ibyo byo ntabwo mu bubanyi n'amahanga, uburyo bafashe nk'ibihugu Burundi n'u Rwanda, Burundi na Kongo na Uganda, ku buryo bakora n'ibyaha kandi bagakora ibyaha bagahita babyitirira bakagenda bakabitaho abantu ubwabo, bagahita bavuga ngo leta yabo nirimo yica abantu. ukareba nk'uburyo babeshyera nk'igihugu nk'Ubufaransa ngo nicyo gifite
uruhare kandi bazi neza ko iyo jenoside aribo bayigizemo uruhare rwa mbere bakabegera ubufaransa mu rwego rw'ubuhahirane n'ubutwererane. Nanone mu butwererane ugasanga bagiye begera ibihugu bakavuga bati muduhe amafaranga yo kubakira abacikacumu no kongera gusana igihugu n'umutayaduha ni nk'aho muba mubabajwe no kubaganyeho bagira imana nyine hameze abanyamahanga bagatanga amafaranga arimo kwigura kuko ubuhahirane bw'ubucuruzi u Rwanda rumaze kuba nka paradizo kubera ko bavuga ngo u Rwanda niko hari environoma y'ubucuruzi nziza ku buryo muri raporo global business isoje u Rwanda ruri imbere y'Ubufaransa, u Rwanda ruri imbere y'Ubushinwa. Biratangaje kandi ari ukubeshya bakereka mu Rwanda. Uyu munsi nduwugire ashyize kuri Twitter ifoto Kagame yicaranye na Wanyana. Ugerageze wegere mikoro yawe nanone kuko ijwi rya nkubwire ko uyu munsi nduwungireho yasohoye ifoto yerekana Kagame yicaranye n'abayobozi bakomeye b'isi barimo no mu chancelier w'Ubudage witwa Angela Merkel. Nduwungireho yavuga ko ngo ni ifoto y'umunsi, ngo ni la photo du jour. Donc u Rwanda rwacuruje image itariyo ku buryo hari abanyamahanga benshi ubu bazi yuko u Rwanda ari nka paradizo ku isi. Nkubwiye ko ejo u Rwanda ruzaniyamamariza kuyobora isi. Perezida wa Repubulika ararota ko yayobora isi yose, akayobora isi abadashaka akabica, abashaka bakabaho n'icyo ashaka. Ndagira ngo rero nangize nkubwira ko u Rwanda itekinika rimaze kurushyira ahantu mu bicu hejuru ku buryo u Rwanda narugereranya na wa munara wa Babeli bavuga mu ntangiriro muri Genèse muri chapitre ya 11 umurongo wa mbere kugeza ku wa 9 ni Tour de Babel. Kandi uko byagendekeye Tour de Babel urabizi, ndabamini hangaha turacyaganira. Ese inosa amategeko ko kabonere abantu bose, ashimangiye n'ihame ry'amahoro kandi abumbatiye isi nshya nzima igabya abatware ubwitange. Inzu rusange y'intabera yugamishije inzira gatoki, zibona ubusugi imbere y'indahiro kubiyemeje kuvugira ukuri bakamagana akarengane. Igicumbi cy'ubutabera n'urugaga rw'inyangamugayo, ubucamanza ugabya amashami ahanitse inkiko imboni zidahuma zirora ibiranga by'amanyakuri. Ubushumba bw'amategeko ari nayo nganzo y'intagoheka, inkwakuzi zidasigwa n'igihe zirinzwe igisaro uko bikwiye, izabukuri birari n'ejo. Gukura ikinyoma amenyo no gutegeza urupfu ubugome, umuntu yisamura akarengane bityo ibiremwa bihumeke uburenganzira busendereye.
no gusubiza ubwite bwose uburenganzira butajegajega abantu bwabo cyangwa ibintu. Intumwa zayo nkiko z'ukuri zivuga mu izina ry'abaturage mu nteko zubahirizwa ku munzani utagira ikinyoma ngo muce imanza mutavugirwamo. reka mbe avoka du diable ni ukuvuga mburanire abo bantu ba ruharwa. Aho twaba turimo kurengera tuvuze ngo mu rwego rw'amahanga ngo baratekinika, ngo abanyamahanga bemeye yuko u Rwanda rwageze hejuru nkaho ntacyo bazi. Hari ibintu byinshi twavuga nka BBC ankete yagiye isohora, hari ibinyamakuru bitandukanye, hari natwe ibyo twagiye twandika, hari amashyaka yo hirya no hino ayakorera mu buhungiro yagiye yegera abadiplomate akahindura ibintu ku buryo ubu ngubu koko uracyafite ishusho y'uko amahanga akemera ibyo Kigali ivuze, cyangwa ni ikibazo cya diplomasi, ikibazo cya geopolitique ahubwo wenda kirimo kugenda gikurikizwa, ariko ukuri kurazwi. Uyu urebye uko kera nta watinyukaga kuvuga ko FPR yishe abantu abahutu, ko ndetse ubu ngubu isigaye isi kitanze ikica n'abakoranye nawe kugira ngo izibihanganye ibimenyetso. Amahanga ibyo bintu yarabyumvise, kandi buri muntu wese yabigizemo uruhare uko abishoboye. Ari abahoze muri FPR inkotanyi ubu bari hanze mu buhungiro, hari abahoze muri Exifari, hari abahoze muri guverinoma ya mbere ya Perezida Habyarimana, ari abanyamakuru batandukanye, hari namwe babavoka. Aho ntago waba urengereye ukibagiza ako kantu ka geopolitique, ukavuga ngo reka turenze kuko turarengera inyungu zacu z'Ubufaransa, nkuko ejo bundi bashyize Louise Mushikiwabo muri uriya mwanya, ariko bazi yuko Kagame na FPR inkotanyi bayoboye igihugu ari abicanyi, ari abantu babuza amajyo n'amahwemo abaturage. Nibyo barabizi, simvuze ko batabizi, ariko bashyira ku munzani inyungu bafite, bakavuga bati reka iyi shitani tuyishyigikire nubwo tutabe ko ari shitani, kuko tutabona hakurya yayo, tutabona abandi bashobora kuzana ibindi. Bafite rero inyungu, bafite inyungu nyinshi muri kariya karere, bakabona nta wundi ushobora kubafasha kugera kuri izo nyungu atari u Rwanda rwa FPR inkotanyi, bagasa nk'abahumiriza bitabujije ko babizi byose barabizi. Niho nashaka kuvuga yuko itekinika mu rwego rw'amahanga bateje alternative. Ni ikibazo rero cya geopolitique, ni ukuvuga imitegekere y'isi ni uko nguko imeze. Ibihugu bigenda bireba inyungu zabyo kurusha kureba ibyo abandi bapfukamirwa cyangwa se bahonyorwa, akavuga ngo bariya n'ibyabo birabareba, reka tubanze tureba niba dushobora kuvomayo peteroli gusa, cyangwa niba dushobora gucuruzayo intwaro zacu dukorera ubushakashatsi, cyangwa imiti yacu turimo gukorera ubushakashatsi. Naho ngaho ngiye mbibona Innocent. Nibyo rwose, nibyo ni geopolitique ni real politique yo kureba inyungu zabo, ariko ntibayobewe yuko abanyarwanda barimo barengana, ko baba batese noneho turasiga ibi dusanga ibi, cyane ko natwe twitwa ko duhanganye n'iya leta. Kugeza ubu ngubu twari tutarerekana gahunda ihamye yo guhindura ibintu, ariko wenda nunyemerera tubigeraho dusoza. Reka dusoze tubigeraho, reka tubigereho dusoza. Ngewe umushinga wacu
ikinyamakuru umunyamakuru ni ukuvuga yuko twabasezeranyije yuko mu minsi iri imbere dushaka kujya dukora ibiganiro ndetse mu zindi ndimi niyo cyaba kimwe mu gihe wenda tuzababwira cyangwa bibiri kugira ngo amasesengura dukorana n'abanyarwanda ajya ngera no kuri abo banyamahanga bamenye naho duhagaze nuko natwe dutekereza igihugu cyacu nuko dutekereza ku banyamahanga barimo kwenyegeza kandi abanyarwanda bashirira ku icumu. Reka noneho dusoze rero tuvuga tuti Innocent Biruka, uretse ko twavuze yuko wanditse iyo nyandiko nyine mu gitabo cyiswe Inzira y'Ubutwari, abarwanya igitugu cya FPR Inkotanyi barimo gushira ubwoba. Icyo gihe ni igitabo cyamuritswe na Institut Seth Sendashonga, no kuvuga ikigo cyitiriwe Seth Sendashonga kigamije gutsura umubano mwiza w'abanyarwanda na demokarasi. Muri icyo gitabo akaba ariho handitse rero inyandiko wise itekinika, niryo twari turimo gusesengura tureba kuntu noneho FPR ku mugaragaro yabyemere ko yuko itekinika barikoresha, tukareba n'ukuntu ryatangiye n'ukuntu iryo jambo ubu ngubu ryabaye ijambo ry'ikinyarwanda nyamugendwa rigendanwa buri muntu wese avuga yisanzuyemo. None reka turebe ngo umuti n'uwuhe rero muri iryo tekinika, turireke rikomeze Innocent cyangwa hari uwundi muti? Nkawe uri mu mashyaka, uri mu ishyaka ugiye kutubwira, hari ndetse n'urugaga mwashyizeho rwa gisirikare ndetse abo bita FLN, abo bantu uko mbazi ko nigeze gukorana ikiganiro na Sankara kandi muhuriye muri urwo rugaga impuzamashyaka, mwari mwarashyizeho ikintu cyo kuvuga ngo murwanye iryo tekinika ndetse nibiba ngombwa mwafashe n'uruhembe rw'umuheto ngo umurase iryo tekinika, murase n'abarikora. Ni uwo muti wonyine gusa cyangwa hari ibindi bintu Innocent Biruka? Tubwire niba hari iyindi miti yaboneka kugira ngo itekinika turivane mu nzira. urakoze Semana. Umuti n'abanyarwanda bawufite, ni ikibazo abanyarwanda bafite kandi abanyarwanda ubwabo ni nabo bazakibonera umuti. Abanyarwanda nibo bazakibonera umuti, bazabwira leta bati birahagije, turarambiwe, ahasigaye turashaka kuba u Rwanda rw'abanyarwanda rutabeshya, u Rwanda tukabaho tutagombye kubeshya, tutagombye kwica abakongomani, tutagombye kwiba abakongomani. Mu Kinyarwanda baravuga ngo uwawe utwe ahatwibiramo, ni ukuvuga ufite inka 99 ukiba inka imwe zikaba 100, uwibye iyo nka igira 100 aje kuyishaka ashobora gutwara n'izi 199 zindi kandi agasiga nakwishe. Ubukungu rero FPR na Kagame barata bushingiye cyane ku bujura bwo muri Kongo, bushingiye no kuri ya misoro abanyarwanda batanga amafaranga batariye. Si ubukungu ahubwo ni umuvumo. Ubwo rero abanyarwanda nibo bazakemura kiriya kibazo. Ariko widushyira mu mvugo ya politike cyane, tubwira ibintu bifatika. Bivuze ngo ni abanyarwanda, twabonye ko abanyarwanda bahakirizwa kugira ngo baramuke ndetse bikagera naho noneho bigera muri babandi bagombye kuba urumuri, ukuri bagombye gukoresha mu bushakashatsi bakaguhakishwa. Tubwire nk'abantu mwebwe muri FLN, uwo mutwe wa gisirikare cyangwa muri mu mashyaka ya MSD, tubwire uti twebwe twafashe uyu muti n'uyu nguyu, abanyarwanda bazashaka ko tuwufatanye, abandi nabo bafata uwi. Wivuga widushyira mu gihirahiro ngo abanyarwanda twabonye yuko barimo ibice byinshi abahakirizwa, abadashaka, bafite ubwoba ko bataramuka, ariko buri muntu wese yatangiye umusanzu we. Tubwire ibintu bifatika Innocent, utavuze muri rusange. Reka nkubwire, nyamara ibyo nkubwira birafatika, wenda no kutafashe umwanya ngo ubanze unyumve. Nkubwiye ko ndi mu ishyaka ryitwa CNLD Ubwiyunge, rimwe mu mashyaka agize MSD, urugaga MSD. Ariko ibyo dukora, umushinga dufite tuwufite abanyarwanda bose. Mu by'ukuri twebwe si twe kamara, twebwe icyo dukora ni ukubwira abanyarwanda, tugahagurutsa abanyarwanda bose. Abanyarwanda bazikorera iyo mpinduramatwara rwose ya taxis, abanyarwanda nibo bazayikorera, twebwe tukaba twabajya imbere tukabahagurutsa. Nicyo twatangiye
uvuze FLN hari abashinzwe icyo gisirikare barahari kandi barakataje imirimo yabo. Wenda uzahamagara umuvugizi wabo aza bikubwire. Njyewe nagira ngo mbwire ko njyewe ndi mu ruhande plutôt rw'abakora ubukangurambaga, genda umukangurambaga, ariko ubwo bukangurambaga bakora ndabwira abanyarwanda nkababwira ko ubutegetsi ni ubwa rubanda, igihugu ni icya rubanda, igihugu ni icya rubanda. Bo ubwabo umunsi bavuze bati badutegekaga kujya iburyo turabiretse, badutegeka kwita ahangaha turabiretse, badutegekaga gutanga iri faranga turabyanze. Umunsi bavuze bati turabyanze no birahagije sasufi, bati enough is enough kuko bavuga impinduramatwara izaba yabaye. None se n'ikirimo ikora nicyo kibatsi rero cy'abanyarwanda. Icyo kibatsi ngaho gicanire, icyo kibatsi gicanira utwereke yuko bishoboka. Urabona abantu bazahagurikira rimwe cyangwa umwe hanyuma noneho yamara kubona baciye umugenzi w'umutwe agaceceka, ntago bizahera muri iyo ntuza muri uwo mukino w'injangwe n'imbeba, hanyuma ugasanga FPR irikomereje. Nicyo kibazo ngiye mfite iyo tuvuze ngo abanyarwanda, kuko tuzi umuco wawo wo guhakirizwa, wo gutinya, wo kutiteranya, wo kuvuga ngo ntibinkomokeho bituruke kuri Inosa. Icyo nicyo kibazo mfite Inosa biruka. Icyo kibazo kirahari cyo gutinya, cyo kureba nayingwe, kandi mwese mwitwa ko mufite wo muhanganya ari umwe ari iriya ngoma y'igitugu, ariko nabyo navuga ko binaterwa cyane cyane n'imitego iriya ngoma idutega. Iriya ngoma ikoresha amafaranga, ikoresha iterabwoba. Uwo twavugaga witwa Evode Uwizeyimana yari muri opozisiyo kandi yaravugaga ijambo rye avuze ikazamuka hejuru. Yabaye diregiteri wa kampanye wa Force Twagiramungu muri 2003. Arabyivugira no mu ijambo rye rwose, kandi twarishyizeho ryose arabyivugira. Uriya Nduhungire yari muri opozisiyo, yesagomba mu Bubiligi, ariko aba mu Bubiligi baramuzi, yaravuga kandi yakocuraga ku nkotanyi kuko ijambo rikavuga. Kandi nawe yashyigikiye Faustin Twagiramungu mbere yuko ajya amanuka kwiyamamaza 2003. Nabyo tujye tubishyiramo kuko turabizi ko yari umukandida we. Icyo kibazo cy'ubutatane, cy'ubutati, cyo kureba nayingwe, cyo kudashyira hamwe, yewe n'ibinshi intege, kuko nzi ko n'umuryango w'Imana mu butayu ntibavuze rumwe, baratatanye. N'umuhanuzi baramuhindukirana bikorera ibyabo, ahubwo Imana ibakubita n'umunyafu. N'inkotanyi ubwazo nimba warize amateka yazo, ntabwo nazo zabaye umuntu umwe kuba zikivuka muri 1986, nazo zarimo imitwe myinshi. Natwe ubu butatane buzavaho, kandi MRCD ishantiye ya mbere ni ukugira ngo tubwire abanyarwanda yuko dufite inyungu yo kwishyira hamwe, ntawe duheje, nta n'uwo turebeye hejuru, ariko igikorwa nicyo kizatanga ibyiringiro bishya. Noneho twishyira hamwe, icyo gikorwa kikavanaho kwiheba. Ko abanyarwanda bafite ikintu kimeze nko kwiheba, bafite ikintu cyo kwiheba, bafite ikintu cyo kuvuga ngo ntibishoboka, bafite icyo kuvuga ngo ntibishoboka. Ubwo rero twebwe rero tuzi ko bishoboka, kandi turi imbere kugira ngo twereke abanyarwanda ko bishoboka, kandi tuzabigera. None tubwire icyo kibatsi, reka mbere yo gusoza utubwire icyo kibatsi ukubona kigeze hehe, murakenyegeza mukabona kirimo kugenda gitera intambwe, cyangwa kiracyari hahandi nyine? ngiye ko mbona abanyarwanda ahubwo nubwo uvuze ngo ni ukwiheba, abanyarwanda ntabwo bihebye, ahubwo ni abantu sceptique, no kuvuga bitanurukaho. Reka ndeke Inosa uri nabuze ijambo ry'ikinyarwanda nasemura, ariko iyo umuntu ari sceptique burya ni nkaho nanone aba yavuga ati ese birashoboka, ese ndabikora ku zihe nyungu? Ari icyo ikibatsi rero, ikibatsi nkubwiye ko gihari, ikibatsi kirahari. Urabona byibuze abantu bumva icyo kibatsi bakavuga bati wenda mugumize mukenyegeze, ejo bundi abantu bazaba kimaje kubageramo, noneho bavuge bati nk'uko byabaye
muri bya bihugu by'abarabu cyane muri za Tunisia n'ahandi abantu cyangwa muri Cote d'Ivoire cyangwa tuvuge mu gihe wenda cya Thomas Sankara iwe n'ubu ngubu mu minsi ishize byarongeye biraba abantu bagatinyuka abanyarwanda bakavuga bati FPR turayirambiwe, Paul Kagame n'iryo tekinika ryawe turabarambiwe, muhaguruke mugende. Urabona bishoboka kuzanagenda neza kurusha Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire muri 2011 habaye urugamba rukomeye cyane rukomeye hapfa abantu benshi kandi mu mujyi wa Abidjan habiki. Jewe ndasanga abanyarwanda 90% byibura bari mu cya gihugu, ushyizemo n'abari mu nzego n'abari no mu gisirikare no mu gipolisi na hehe, bose barashaka impinduka, gusa kugeza kuri uyu munota bakeka ariko bidashoboka kuko FPR inkotanyi igenda buri munsi yisumbukuruza mu mahanga no muri za disikuru, ariko bose bategereje impinduka n'abari muri ya system harimo n'abayubaka. Twe rero turavuze ifirimbi aho bose bavuga bati ya saha yageze, ahubwo mfashe kubyumvisha abanyarwanda kandi neza abanyarwanda bumve ko isaha yageze. Ikibazo kirahari kandi ahubwo ikibazo dufate gutekereza kandi turabigeraho kandi n'ibinatsinda rwose. Reka mu gusoza ikiganiro cyacu nkubaze ngo ese abari muri opposition, abari mu mashyaka ya politike nkamwe, ubona icyo kibazo bagenda bacyumva cyangwa ubona biracuye n'ibiguru ntege, ubona hakenewe izihe mbaraga? Reka ntange nk'urugero rufatika, hari ikintu rwose abantu cyanditswe ndetse cyarangije kwandikwa mu mateka ya politike y'u Rwanda, yuko abahoze ari bakorana na FPR inkotanyi bamwe baracyasyata ibirenge, abandi baratuye baravuga bati nitwe twakwiriye muri oni tubeshya dushyiraho ikinyoma yuko habaye jenoside y'abatutsi kugeza byemewe, ati ubu ngubu birakwiye yuko izo mbaraga twakoresheje badukoresheje tubasabye n'imbabazi. Ubwo ndashaka kuvuga Rudasingwa, Theogene Rudasingwa avuga ati birakeneye yuko tunazikoresha n'ubu ngubu tuvuga tuti FPR yishe n'ubwoko bw'abahutu yica n'abakongomani, n'izo jenoside nizemegwe. Ubona hari abantu bakigenda bigura intege nk'uwo Theogene, uzabona abamukurikira ntago mvuga kumukurikira kujya mu ishyaka rye, ariko byibuze bemera icyo kintu bavuge bati reka tujye no muri zo diplomasi tugiharanire, tucyandike tukivuge no ku karubanda. Ubona bihisha inyuma y'amategeko cyangwa ibindi? Ubona abantu uwo nguwo ntabwo ari umutego nawo ukomeye FPR ikirisha igikoresha rya tekinika twagombye kurandura tuvanye mu mizi? Hanyuma hakubitiraho yuko umuntu wakoze ibintu by'ubuvugizi cyane witwa Matata Yosefu yatangije umunsi ndetse wo kurwanya ikinyoma, wo kurwanya itekinika. Abamuyoboka bamukurikira bamutera ingabo mu mitugu ni bakeya. Innocent Biruka Matata nivuze ni umuntu w'umusitari cyane kandi umuntu nemera n'umuntu yaba nashoboraga gusa na Matata yose. Umuntu ukora sipini akaba yanayikora wenyine kandi akayikora umunota yatangiriyeho akarangiza uyu munsi ubutakaza nubwo yaba ari wenyine kandi arabikora. Ni intwari rwose. Ndumva tuzagira igihe Matata tukamuha ishimwe ry'abanyarwanda twese, abahutu abatutsi. Ni umuntu utabeshya, ni umugabo uvuga ukuri kandi uharanira uburenganzira bwa muntu. Uwavuze rero abakigenda bigura intege barahari koko. Abantu bose ntabwo batinyukira kimwe kandi abantu bose ntabwo bafite niwe ikibatsi ingana. Ngatubwire rero icyo kibatsi ukuntu uzakibacengezamo Innocent Biruka. Abafite ikibatsi rero tugomba kukivunguriraho abantu. Ubu naje kukuri n'ukuri kugira ngo ufashe ikibatsi gifite givungurireho n'abantu. Ubu ngubu hari uvuga ati bavuze ibintu kukuri n'ukuri utabisize na Biruka, abavuze ibintu by'uko ikibatsi kitazimye. Hari ushobora ejo kunyefuna mu gitondo akavuga ati
ndagira ngo nanjye nungure umuganda natanga muri icyo kibazo. Dukomeze rero iyi ntego turimo ni course de fond, ntabwo ari course de vitesse. Birasaba kwihangana abakomeye bagira icyo kibatsi bakakenyegeza kandi bakacyanduza abandi, hanyuma ukazareba n'abagitinya cyangwa basa nkaho bakinishahisha bakibereye mu twanga, basa nkaho amateka y'igihugu atabareba, nabo nibabona mwene yahavutse nabo bazayijyamo. Nzi neza ko nta n'umwe uzavuga yuko bitamureba. urakoze Innocent biruka batazi iyo bajya, ariko twebwe tuzi iyo tujya n'iyo tuvuye. Cyari ikiganiro kuri rero twaganiraga ku itekinika, ukuntu FPR inkotanyi yadukanye iryo jambo, iyo concept, ni ukuvuga iryo jambo rikagenda rikora rikaba ryarinjiye mu kibonezamvugo, mu magambo asanzwe y'ikinyarwanda, rigahabwa n'ibisobanuro. Nibyo Innocent biruka batazi iyo bajya yadusobanuriye, niho twaganiriye. Tureba noneho n'igishyitsi Tito Rutaremara watuye akavuga ati, akemeza ibyo bakaboneka n'abandi ba Evode bagiye bavuga bati hari tekinika, nakemeza ati itekinika ritugeze ku buce, tugerageze nibura turi hashye. Ni ukuvuga twasesenguye, turacyasesengura. Ndagushimiye rero Innocent, kandi nshimiye n'abari badukurikiye muri iki kiganiro kuri tubararikira yuko ikindi kiganiro tuzagaruka tukaganira na Innocent, tukareba no mu bindi bice by'ubuzima mpuzamahanga, tekinika iyo ribaye rikumirwa gute. Wenda bashobora kuduha cya kibatsi cyangwa se agashashi kadufasha no gukumira iryo tekinika rya FPR, cyangwa natwe twishyizemo kandi ritari rigombye. Ndagushimira Innocent biruka, ni ukuri gusesengura nabyo n'umuganda udasanzwe wo kurwanya iryo tekinika. Naho ubutaha rero Innocent n'abari badukurikiye mwese ndabashimiye, naho ubutaha mushonje muhishiwe. Urakoze cyane, uragahorana Imana. Voilà, ndumva Wanvuzo, ici c'est Kidou qui vous chante. James, Lambique, Tchege. Papa Chris, c'est vraiment en majuscule. Faccio maze wigenzera umuno gendera ubushinga naye bongera ubushigikire nugenda risizaho canke ngucisha hangwengege nyanisha abasharikanye maze ubumwe bukurange kundana ugendera umumvikano hose uzoja kundana ugendera umumvikano hose uzoja ukuri barakuzira ariko tandukanye urwatsi n'urubo menya ko guca muziko niguje nukwiyika bingingo niwamara kwacigwa kibondo ukuri niyo nzira ukuri n'ingingo ukuri n'inginzo ugendera ubumwe ukurikiza impanuro ndaguhaye ntukabe sumirinda uheze mwana zumara maze uri umushinga ntaye urisigiwe n'abantu bose niwamusonera abakuruta maze wigenze buhoro egera abandi nyamwigenda ko nari miri menshi bakive uburyohe kundana ugendera umumvikano hose uzoja kundana ugendera umumvikano hose uzoja Archipel
Saga Plage Cocktail Beach. Ubumwe nibukubera umuco ngo nuhava ucokera mu cyobo nibwo ngize urabugendera gaga nibwo rucanco rw'indwara y'amacakubiri kibondo nibwo ngize urabugendera gaga yololo Hosi usoja Fatanga maizo manuro Wirinda bagenzi babi Kunana Ugendera umumvikano Hosi usoja Usuhamira maro Mukibondo chenjere Kunana Ugendera umumvikano Kunana Hosi usoja Kunane Witondere si Kunana Ugendera umumvikano Hosi usoja Archipel Saga Plage Cocktail Beach Kunana Kunana Vikano Hosi usoja Kunane Witondere si Gendera umumvikano Hosi usoja Kunana kibondo Kunana Yego Kunana Gendera umumvikano Hosi usoja Fatanga maizo manuro Wirinda bagenzi babi